Karabo ushimwe wakoze ibikomeye ushimwe Karabo ushimwe wa Mana we ushimwe ayi wakoze ibikomeye ushimwe ushimwe gitari we ushimwe wakoze ibikomeye ushimwe ubone byisi byagucanze ariko ndagira ngo mubwire ngo nta hantu kure na hamwe Imana itakura umuntu, nta haba Imana itakura umuntu, nta naheza Imana itageza umuntu. Humura nubwo ubona ubuzima bwagucanze urandeba iki? Ujya kwizera wowe Imana yacu irakomeye. Imana mbabaremba mbwira Imana ngo ibi bibagize banze kubyibagirwa. Ntabwo babyibagirwa. Arabizi ko bari ibyo mu gifuka patiri basohoraga mu nzu. Nabyaye abantu bo mu cyafi bazabyumva barabizi nkashorera uduhinje ni nabaye nayubu. Nta n'umuntu wari ukintega amatwi. Urumva nta wari ukintega amatwi barabonaga ngo nta mugore warabasohora mu nzu. Ubwo n'utwana nkadushorera umugabo akamubwira ati sheri bye. Niwishyura nzagaruka irera nta kibazo. Icyubahiro ni icya Nyagasani. Ngendo umukristo icyo ni ikintu gihumuriza umutima wanjye kinyibagi ayi ibyago byose nkumva nduhuwe n'Umwami Yesu. Arahaguruka ati ndi Imana, ati nzakugirira neza, ati ntabibonye kurara hanze utagira kuba, ati Imana iriho, Imana iriho kuba dukurikiye ngahari kurira kwararira umuntu nijoro ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Ntabwo nari nzi ko Imana izaribuka. Patiri byaje kurangira bancumbikira barambiwe nazereranye uruhinja ndabigira umwaka ntarabona aho kuba. Abanzi mu mutara baranzi nkafungura ibyumba abantu bakihana. Abo Yesu yakuye irode bari nimumfashe tumuhe icyubahiro, abo yakuye mu isayo y'ibyaha tumushimire ineza yatugiriye, kuko yarakoze kandi yagize neza tumushimire. Tubashimire inshuti mukomeje gukurikira Ibyiringiro TV na Vision TV. Nkuko mubibona uyu munsi twaje gusura cyangwa se naje gusura umumama witwa Mama Neri, ni umumama waciye mu buhamya bukomeye cyane ariko sinaje njyenyine, ndi kumwe n'icyamamare igikingi kubitaho twumva ariko gake gake. Icyamamare safari zake kenza akagenda cyangwa se uvuge nzaka. Buretse mbanze n'inywere. Buretse mbanze nkwe. Ni agakiza k'Imana. Ngaho tugende. Ririmba twumve. Imana dukwiye ku nzara. Nzakagendana agakiza k'Imana we nzakagendana. Nibashaka bazasuzugure nzakagendana agakiza k'Imana we nzakagendana we nzakagendana nzakagendana agakiza k'Imana we nzakagendana. Yego safari nawe inzara yari yaramwishe ngo yajyaga arya imijumberi y'ibijumba. Aka nanjye ninywere kacyayi se najyaga nkabona he. Warakoze Mana, warakoze Mana, Mana wagize neza nanjye nzahora ngushima. Warakoze Mana, Mana wagize neza nzajya mpora ngushima. Najyaga mu gisigati ngacukura umumeri ngakuramo ikijumba tukarisha inyabutongo cyangwa se imengeri cyangwa uduhungure, iyo mbanye ukomeza ubintera guhimbaza. Warakoze Mana, Mana wagize neza nzajya mu yego. Warakoze Mana, Mana wagize neza nzajya mpora ngushima. Amina. Uranga. Urakoze cyane. Oya buretse mubaze. Injumberi z'ibijumba waraziriye koko? Najyaga mu gisigati ngacukura umumeri ngakuramo ikijumba tukarisha inyabutongo cyangwa se imengeri cyangwa uduhungure, iyo mbonye ukomeza ubintera guhimbaza. Niko uzi ko uvuze ukuntu wari umumeri w'ikijumba. Nanjye nkibuka ukuntu naryaga isombe itagira umunyu, nariye igitoki nabwo tuyirisha igitoki cy'inkashi, bya bindi byabaga bifite amakashi, warya amakashi yagamye mu nka. Reba mama Neri nawe ukuntu yanezerewe ari biriya babyita gukandagira ifiriti nuko reka nanjye niri ese nyobewe ahantu Imana yankuye, ubu se njye ndahayobewe. Nese umugeni njyewe nijishe ubu se njyewe aya makaroni yirengagiza ava makaroni wayiteje n'igitonore ahubwo biriya bita mitiyu harimo n'iyo bita salsa ya original ya salsa. Oya patiri banyitaga mama mininwa. Mama mininwa. Mama hasi nagura mama mininwa se mama mininwa. Wese salsa. Uretse ubu iyo bazo kwita mama mininwa muri za mvugo z'iki gihe bari kujya bakwita wenda akazina kakiyubashye mama mini. Mama mini. Cyangwa mama salisa. Mama salisa. Usigaye mama salisa none. Ndamugiriye neza. Ifiriti niyo gusa. Bamwe ibyaye buri muntu amwera mu gikombe ashaka. Nanjye namwe. Njye bari bagiye kumera muri ibyo by'ibyuma bishyuha ndagaragara. Cyangwa muri parasitike. Ukantu uri keza kanywa. Numvaga parasitike ari nziza. Sikaba amaji. Dubai. Yevani tayi. Sangire pome. Ibyanyu. Buse uyu munezero wa mama mukageza narya. Biraryoshye. Pome yakubuza ariko. Ara n'abantu baciye. Kurya byari ibintu bikomeye cyane kuri twebwe. Ndibuka ko niye kugera mvuye gucuranga kubona ngiye gucurangira kuri Impanda CGM. Icyo gihe ndumva hari Pasiteri Sharire na mwarimu Hamuri, yakiri mwarimu Pasiteri atari yakiri mwarimu Pasiteri Hamuri. Bageze rero ngeze kuri CGM twatwanye na korali Negebu yo mu Rubonobono ya kabiri yo kuri korali ya Rubonobono. Nirirwanye ubwo icyo gihe nirwanye nabo twagiye ku ariko wa kane ari mu cyumba cy'amasengesho twirwanye nabo. Inzara iranyica. Noneho mu gutaha ngiye gutaha bampa amafaranga cyo kurara niba ari 200 niba ari 300 yitike nabo bagutegesha baba bati ariko kera burya ari menshi yaguraga ibirayi. Yamye ahantu twa mu cyumba ati mvuye ku rusengero CGM mvuye anire mu masengesho yo kwiriza ubusa twiriwe tubyina noneho shitani igihe ncunaguza inzira yose igihe nimbwira ngo wabuze ubwenge wiri udihagura uri kubyina wikora gitari inzara irakwishe n'icyaka kirakwishe none uragera mu rugo mu burare we n'umugore n'abana mu burare mupfe. Urumva noneho ngeze munsi y'urusengero rwa Kimisange rwa DPR ndyama hasi numva biranze ahantu hitwa mu cyumbati. Ndaryama hasi mu muhanda hari nk'aya masaha hari mu masaha 9 z'amanywa cyangwa saa. Wari ufite umugore? Yezu na Mariya we. Nari mfite umugore ndetse mfite n'abana babiri rwose. Abana bari mu rugo urumva noneho nasize nta kintu mbasigiye. Noneho njye mu masengero njya gucongera korali nabo bampaye utuntu duke bari bafite umwe yitanga amafaranga icyo gihe yaragoye cyane kuyabona. Noneho rero bampa amafaranga bamaze kuyampa ndataha bampa amafaranga nari mfite amafaranga igera mu 200. Jesus. Yababaye kubera icyo gitekerezo. Noneho rero ngeze mu nzira ndyama hasi. None se igihe navugaga Mana ushimwe. Urayizi iriya ndayizi. Mana ushimwe. Nashakaga n'urwangura nkarura nta n'umwe nagiraga wari kuzanyiza singa Imana cyane inkura mu byago nageze aho ndyama hasi mu muhanda inzara yari nyishe. By'ibirayi, iby'ifiriti. Kandi nibuka ko nigiye gusaba ibirayi n'icyayi cya mukaru kirimo agasukari. None urabona turimo kunywa icyayi cy'amata, noneho hari n'ifiriti. N'ifiriti hariho n'amateke bita amabwayisi. Bwayisi. Ifiriti. Bayita amabwayisi. Ariko mureke abakozi b'Imana, kuko Imana ni nziza Patiri. Ibi bintu tujya tubivuga kandi tubikomozeho, bamenye ko bazaryama. Icyo gihe rero naryamye hasi mu muhanda, ndabaha Imana umpa ibirayi n'icyayi cya mukaru kirimo isukari. Ngeze mu rugo nsanga hari abakozi b'Imana bari bavuye ahari haje icyo gihe Benjamin yari yaje, haza yo mu bibare, uwo mwitaba hari mu bibare niwe wari waje, asiga aza kudusura, asiga amafaranga, dusiye amafaranga ngira ngo ni nka 600 cyangwa 700 n'abandi bakora. Icyo gihe naragiye ari amafaranga menshi, twaguzemo ibirayi, ndagira ngura n'amakara, ngura n'iki byose, ngura n'amavuta, ndaza nca igitunguru imbere y'umuryango, ni nahinze udutunguru hano bari barancumbikiye mu nzu nabagamo, barancumbikiye. Ndangije noneho duteka bya birayi, noneho turya tunywa na cya cyayi cya mukaru nk'uko nabisabye Imana. Imana uko nabisabye ndyamye hasi mu muhanda, nasenze Imana nyaryamye hasi kubera ibyo kurya bene data. None ibiryo biri imbere yanjye mbore gushima Imana. Salomo mwana wanjye korera Imana Yesu iyo yakoreraga. Oh Salomo mwana wanjye tumenye Imana Yesu iyo yakoreraga barizakore. Oh Salomo mwana wanjye tumenye Imana Yesu iyo yakoreraga bariya. Oh iyo yabyiniraga barizabyinira. Iyo yakoreraga bari. Oh iyo yatambiraga bariyuzatambira. Iyo yakoreraga bari. Oh bariyuzakorera. Iyo niyo nzakorera. Mana niyo nzakorera. Niyo nzakorera. Mana we niyo nzakorera. Iyo Salomo mwana wanjye korera Imana Yesu iyo yakoreraga bariyuzakora. Iyo yakoreraga bariyuzakora. Mina iyo yakoreraga bariyuzakora. Iyo yakoreraga bariyuzakora. Haleluya, amen. Imana yagize neza nukuri. Neza safa. Nukuri rero ukuntu usigaye wambara neza. Wamenya se ko ubuzima bwawe. Nambaye n'imyenda y'umuhondo. Yego. Nambaye n'isaha ya zahabu. Irakomeye. Izi saha n'isaha ziyenda. Bayita kademani. None se reka nkwereke uyu mumama. Ubuhamya bwawe burakomeye, abantu benshi baranabuzi. Kubera ibiryo rero nariye ndimo ndagiye. N'ibyaye byinshi nakwibyaye nayo wumva kuvugishwa. Na bya bindi abantu babaga bagize banezero birenze. Ucishura mu cyaro, abantu bagucira mu maso. Bampembaga ibijumbajumba indobo imwe. Yewe. Tukayirya iminsi ine. Ya mimera naho mvuga. Imimera ukuntu karyoha. Reba uko ngana. Reba uko ndorera nawe. Ndorera umuntu wabaye ubuzima. Ntabwo abivuga ntabwo. Iyi nzu niye muri Kigali. Iyi nzu niye, abantu batabizi babimenye, ni inzu ye. Iyi televiziyo turimo gukora ibiganiro niye. Ubwo mva atari ukubera Imana. Ibyiringiro bishya TV. Na Vision TV rero nayo reka tuyishimire uburyo yagize uruhare mu kuza gusura, kuza kugusura. Wakoze ibikomeye, ushimwe, ushimwe Mana we, ushimwe, wakoze ibikomeye, ushimwe, wampaye amahoro, ushimwe, wampaye kukumenya, ushimwe, iyo ushimwe wama, ayi ushimwe, wakoze ibikomeye, ushimwe, oh wakijije n'akarabo, ushimwe, wakoze ibikomeye, ushimwe, karabo, oh ushimwe wamana we, ushimwe, ayi wakoze ibikomeye, ushimwe, ushimwe gitari we, ushimwe, wakoze ibikomeye, ushimwe, oh ushimwe wamana we, ushimwe, ayi wakoze ibikomeye, ushimwe. Ikintu navuga rero nabwira umuntu ukurikiye Ibyiringiro Bishya TV, Vision TV, mubwira ngo usiogope. Amina. Mungu wetu ni mwenye nguvu. Amina. Nubwo wihebye, ubone byisi byagucanze, ariko ndagira ngo mubwire ngo nta hantu kure na hamwe. Imana itakura umuntu, nta habi Imana itakura umuntu, nta naheza Imana itageza umuntu. Humura nubwo ubona ubuzima bwagucanze, urandeba iki? Jya ugira kwizera wowe. Imana yacu irakomeye. Imana izakugirira neza, Imana izagukura muri ubwo buzima, Imana izaguteturura, Imana izakuzamura ikwemeza abo ngabo bagupinga, abo muturanye, iyo miryango yaguciye, iyo miryango yakwanze, abo bantu batakikwiteza, batakiguhamagara kuri telefone hashira ukwezi nta n'umuntu ubibye. Ibintu bigiye gusobanuka from today. Vuga ngo guturuka uyu munsi. Imana ikugirire neza. Ni ukuvuga ngo uyu mumama nawe yakoraga ikintu bita ubuzunguzayi, ntabwo yari azi ko azagera kuri uru rwego. Ni ukuvuga ngo abantu batabizi neza, atuye muri Kigali, inzu atuyemo ni afite umugabo usobanutse. Twaje kumusura, ba Karabo barahari, ba Safari barahari, ba Vision TV barahari, Ibyiringiro Bishya TV irimo iratrendinga ku mbuga nkoranyambaga gusa si ukubera Imana. Urabona ibintu Imana yagukoreye wabaye umuzunguzayi muri Kigali, kandi muri iki gihe hari abantu benshi uretse gatoya bamaze guca ubuzunguzayi, cyagiye bavuga ngo nta muzunguzayi bashaka. Nahise afata iyi suka. None se baciye ubuzunguzayi iri gukora? Uri umuzunguzayi? None rero reka nkubwire, uru urugero rwiza ku bantu b'abazunguzayi kuko babiciye ejo bundi, kandi urabona intera wisugeraho. Bivuze ngo rero ubundi muntu udukurikiye akirimo gukora biriya bintu ko tugendana n'intego y'igihugu, tugendana n'intego y'igihugu, kandi turabizi ko iyo wubahirije amategeko y'igihugu burya n'Imana irakomeza ikagushyigikira, urabona kugeza ahantu heza. Mu by'ukuri twabwira umuntu w'umuzunguzayi tumubwira ngo ntabwo ari aho ubuzima bwawe burangiriye, tangira ubuzima ushakishe ibintu bizagenda neza, utangire ubundi buzima. Urabona ko n'uyu nguyu yahoze ari umuzunguzayi, ariko ibintu byaragezeho birahinduka, nawe yumvisha amategeko meza y'igihugu cyacu, aravuga ati nanjye reka mbivemo. Kandi urabona ko aho igihugu cyamwerekeje ni ahantu heza, ntabwo ari ahantu habi, kuko we ntabwo yarebaga, ntabwo yari afungutse amaso, ariko urabona ko ari umuntu umajije gutera imbere. Muri make rero icyo twavuga, njyewe nagusaba wenda iyi ni TV yawe twagusuye kugira ngo twiganirire, ni TV Vision TV, ndagira ngo musabe ugire ikintu utubwira, ubwira abantu bari mu buzima bubi, kandi ubabwire by'umwihariko, nturebere kuba uri kuri TV, sibyo? Nanjye ubu ni Imana yantabaye, abana abantu baba barimo barampamagara, urumva? Abantu barimo barampamagara ntabwo nakamufata. Ni ukuvuga ngo reka nyishyire siransiye, gira abantu ubwira ubahumurize, ubabwire, ubahumurize kuko uri umuntu w'intangarugero mu bantu bavuye ahantu habi. Ahubwo narabyibushye bamwe bari kunyobera, aha hose narajungoje, najyanaga utwenda ku twoko n'umwuka wa 600. Ubwo umugabo rero ambwiye ati mu gihe nakubwiye ngo ujye iwacu guhinga ukanga, uri umuvugabutumwa? Hoya icyo gihe nzunguzana n'umuvugabutumwa ADP. Uri umuvugabutumwa muri ADP? Icyo gihe mba muri chambrette nari umuvugabutumwa, ntabwo bijo. Yego. Hari uburyo ukorera Imana uri n'umukene bikemera. Yego. Ubwo rero nibyo nari kubabwira, mu ijuru hari Imana. Reka mbabwire abantu badukurikiye b'abakene, ibi byose biri kuva kuri Kristo. Njye nagiye gusenyera ahantu, Imana irambwira ngo umugabo wawe yarize nibyo, afite n'amaperima, ariko mfunze akazi ke, njye uzikorera. Abantu batagira ngo ibi ni uko babivanye mu kazi, ni uko babigize ute. Kubaha Imana Patrick, bishobora kukujyana bikakugeza n'ahantu utaba. Ndabyemera Patrick, kubaha Imana byaranjyanye bingeza kure. Iyo wubashye Imana ukemera ishuri kunyujijemo, ishuri ry'inzara, urabona ntababeshyi Patrick, nakubeshyi ntabwo nzi ko uri mu isorori. Hari n'abavugabutumwa bari iwanjye bazamva iki kiganiro, sinakwirarira isahani nk'iyi kwa mama Neriya. Kanihereza Imana icyubahiro. Ahubwo reka nzane agaparasitike twari. Kamereza Imana icyubahiro. Haleluya, icyubahiro ni icy'Imana, icyubahiro ni icyawe. Ubu iyi kanyigura bingahe nari kuyiguranye? Ikanya nayiteruye mbona ni nka za zindi cyo dukunda kubona muri za kwa mama Neriya. Kwa mama Neriya itasi, oya. Iyo najyaga ahantu bakamera mu itasi nabonaga banyubashye. Patire, njyewe nkagiye kugura iduzeri y'amasorora nkana cyangwa tukarya tugasigaza n'abana banjye wapi? Twaryaga irobo y'umuceri. Hari uburyo ugenda ugafata utumene nk'uko basukiraho hejuru. Nacyo imboga bazinyayeho Safari, baba bateta. Nazicagaho ntabwo Imana ntuzeze. Hariya mu gakinjiro hano namanukiraga haba imboga bitukura, nkabicaho nkabisengera abana bakarya. Buriya mwana wanjye nuko atari hano, byari kuguha ubuhamya Neriwe iyo abonye umena ibiryo. Ejo bundi. Yabwiye uriya mukobwa ati witonde, twaryaga ibiryo byo mu gifuka tuzongera kumena umuceri. Ahubwo Imana imbabare, mbabwira Imana ngo ibi bibagize banze kubyibagirwa, ntabwo babyibagirwa. Arabizi ko bari ibyo mu gifuka. Patiri basohoraga mu nzu nabyaye, abantu bo mu cyafi bazabyumva barabizi, nkashorera uduhinja ni nabaye nayubu nta n'umuntu wari ukintega amatwi, urumva nta wari ukintega amatwi, barabonaga ngo nta mugore warabasohora mu nzu. Ubwo n'utwana nkadushorera, umugabo akambwira ati sheri bayi niwishyura inzu nzagaruka. Irera nta cyaha. Icyubahiro ni icya Nyagasani. Imana irera, kambabwira irera. Mama waba Imana ikomeze kwagure n'ukuri, kandi aho ugeze ni heza. Nakomeje tuzamura ku karembo dusingize Imana, tubanze dusingize Imana. Nabinyuye sigaye nifuza ibyo mu ijuru, njye ni umukristo no mu mutima, mu ntambara ndasana n'ibyaha, mfite umugaba n'umwami Yesu, nituba hamwe ndahuranesha. Njye ni umukristo, icyo ni ikintu gihumuriza umutima wanjye, kinyibagira ibyago byose, nkumva nduhuwe n'umwami Yesu. Njye ni umukristo uko ndi kose, mu ntambara ndasana n'ibyaha, mfite umugabane umwami Yesu, nituba hamwe nzahoranesha. Imana iguhe umugisha. Ikintu nagukundiye rero, numvishe ubuhamya bwawe bumeze nkanjye. Ariko Safa, uzi kubaho ukisanga uri imfubyi, ukongera ukabaho ugashaka urugo rukakunanira. Ese nta papa na mama ufite? Ntabwo. Ni ukuri? Nubwo nazereraga Imana ndi kuri iyi televiziyo, Imana ihe umugisha umuntu wese uracumbikiye, ataranacumbikiye mu cyaha. Mama uramufite? Imana ihe umugisha, Imana ihe umugisha umuntu wese wacumbikiye uba mu cyaha. Hari umumama w'umukecuru ndamushimiye, yasanze imvura iri kutunyagira n'abana araducumbikira. Imana ihe umugisha abakristo b'i Nyarugenge bari baranyise mama biro, nabyukiraga i Nyarugenge. Imana ihe umugisha mwarimu Alex, nabyukiraga i Nyarugenge nkahabyukira, mwarimu abari abapasiteri bayo Imana ibahe umugisha. Rimwe mwarimu Alex arambwira ati humura, nta Imana itakura umuntu nta naho itamugeza. Sinzabyibagirwa umunsi umwe uwo muntu wari wacumbikiye azabyumva, akunda kunkurikira. Umugabo yaramubwiye ati ntabwo nagomba gucumbikira umugore n'abana bane, kandi umugabo we mbona yirirwa atwaye imodoka, basohore bagende. Umugabo wanjye si uko yari yarabuze akazi, irera yari agafite ariko ndi ku ishuri. Ubwo baranyirukanye. Imana ihe umugisha umudamu bita Fiyete, aba araducumbikiye n'abana, aribwo abana baryaga ibiryo byo mu gifuka, umukozi we bakajya bamusiga ntateke, ahubwo akavangura arabicishiriza ibyo byana bizagenda. Noneho rero nari umuvugabutumwa, nkava nkajya umurambi n'amaguru. Patiri uzi kuva hano, Imana ntibakangirire ishyari, Imana iriho kandi ishobora byose. Navaga reba ku rubyeyi byeyi umaze ukwezi ubyara, ukava hano ukajya umurambi n'amaguru, zaba z'aba Solange abadiyakoni bawe, nkajya hano n'amaguru. Mu babyeyi se haba harimo iki? Bampaga 1000, ubwo se wagitegereje? Kandi wowe uhetse agahinja naho kaburaga kaniha kubera ikintu kahagaga. Imana irera, nkajya umurambi n'amaguru. Abantu batazajya babona ibi ntabwo ari byo twirata. Njye nayo itaba impa nayikoreye ndara hanze. Ubwo nabaga ngiye mu ivugabutumwa, baransohoye mu nzu, bamakere barabizi twakoranye ivugabutumwa, baransohoye mu nzu nkajya mu ivugabutumwa ncumbitse ahantu. Rimwe njya gusenga Imana umugisha ababyeyi b'Inyarugenge basenga kuwa kabiri n'ab'i Murambi. Rimwe njya gusenga i Murambi, umugore arahaguruka ngo ndi Imana nihishe, nambaraga niyo akagatenge kamwe nkaberwa, ntubimenye ibintu mbana nabyo. Umubyeyi rimwe arahaguruka ati ndi Imana, ati nzakugirira neza, ati ntabibonye kurara hanze utagira kuba, ati Imana iriho, Imana iriho. Kuba dukurikiye ngahari kurira kwararira umuntu nijoro, ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Ntabwo nari nzi ko Imana Sinzarimbuka. Patiri byaje kurangira barancumbikira barambiwe, nazereranye uruhinja ndabigira umwaka ntarabona aho kuba. Abanzi mu Mutara baranzi, nkafungura ibyumba abantu bakihana, nkabiha ADEPR. Ncumbitse mu Mutara kwa Shangazi nabaye amezi 6, ncumbika mu Cyahafi andi mezi 6, mwayibaze andi mezi 6. Umwana wanjye yarinze agira umwaka n'amezi aya nkiri mu ruzerero, uriya wapfuye. Arangije Imana iramucyura, nyigisha ishuri iranamucyura. Ndi mu ruzerero ntagira no kuba abana, nageze aho mbajyana kwa nyirakuru mu cyaro, barwara imvunja n'ibituri. Abana banjye noneho nanjye njya kujya mbasuhuze nkarira. Agahungu gatoya uraza kukabona karwaye ibituri n'ibyanze gukira, ntiyariwe n'umugoroba yambwiye ngo mama uzangure isabune ikize ibituri batabirwara. Ntabwo twararaga ku musambi, baza umusambi abana banyariye, naho n'umugore n'umugabo bakawurara barashemo ibinyamuge. Imana irera. Abana banjye bafite inkovu, barwaraga ibituri kubera n'imirire mibi. Narigeze kurwara bwake, abagore b'abazunguzayi bazabwumva barabizi mu mujyi, bakajya bampugiraho ngo umwana wawe ngo ntabwo umureba. Ntabwo nari nzi bwake, nize ishuri nkiri umwana, natangiye ishuri ry'urugo mfite 21, ntangira umuruho ubwo ngubwo, ntangira umuruho ubwo patiri, ntangira umuruho ndaruha, abavandimwe bamvaho. Iyo uri mu ishuri nta nshuti nta n'umuvandimwe. Patiri ishuri ribaho ribi, uzi kubyara ukabura icyo urya, ntazagire umuntu ukugira ishyari, uzi kubyara ukabura icyo urya. Byageze igihe iwabo w'umugabo baramuhamagara baramubwira ati ubundi wamuretse uriya mugore uhora wirukaho, ejo warutaye wenye basubiye tuzakihorera. Ariko Imana irera, yari yaravuganye nanjye. Safa, Imana iravuga, iyi Imana iravuga ku badukurikiye, urumva ku badukurikiye Imana iravuga. Safa reka nkuwe, ntabwo wari uzi ko uzajya Dubai muri iyi ndege. Imana iravuga. Nyuma yo kuryama hasi nsenga, ndyamye hasi mu muhanda. Imana nyuma yaho ngiye kubona imbonekeje ku kibuga cy'indege nuri indege, sinayurira rimwe sinayurira kabiri. Imana iravuga ndabizi, aho ngaho bivuga bikankora ku mutima. Patiri ndanezerewe cyane ni ukuri kuko kugera aha ngaha ntabwo nabona icyo navuga, njyewe byandenze. Yavuga iyo umuntu avuze Imana hari ahantu numva. Safa nagiye guhinga mu cyaro kampagera mitema Patrick nandi ubuhamya. Nagiye guhinga mu cyaro ndagenda ngezeyo bana na mabukwe mu nzu byakuba bampa icyumba umugabo yararagamo kera ari umusore, ati ntaho twarushye ni nkaho narabaye ikibazo. Hari igihe uba uri mu butayu uri ikibazo, aho washatse ikibazo iwanyu ikibazo. Nahamagaraga umuntu ngo ubwo agiye kunyaka amafaranga, mbese nomero yawe hari igihe itari iyo kwifuza. Nahamagara umuntu ngo ubwo agiye kumbwira ko abana babura rimwe, musaza wanjye tuvinda imwe ndabivugira kuri social media, yamuhamagaza nabyumva arambwira ngo nta Imana yo mu ijuru sinzabyibagirwa n'abandi batsinda. Ariko nkiva mu cyaro barandangira inzu ya 5 hejuru hano ku kiliziya. Ni kera umusaza w'intwari se ko nabuze 6 byo kwishyura inzu, kandi umuntu w'umukire cyane uhembwa muri za miliyoni, ko nabuze ayo kwishyura inzu amabariye nibura ukampa 3 nkaba ntanze igice. Arambwira ngo nta Imana yo mu ijuru yamanuka ntabwo yarangiza ibibazo byawe. None nkuhaye icyubahiro, ntababeshye muri abakozi b'Imana bagenzi banjye, ntabwo nabonaga ko izaza. Hari igihe kubwira ngo nzaza, buriya hari umumama nkunda cyane, umumama bita Mukarebe. Buriya Safari ahantu yagiye ankomeza, twamenyanye n'ibi byose ntabyongera. Kambwira ati Imana ikomeze kubera Imana, ujye wirinda kwaka amafaranga, buriya nyigisha utuntu twinshi, ujyane uvuge ubutumwa ubihorere, Imana izaguhemba. Safa buriya twakoze ivugabutumwa nigena ajyanye na Mukarebe y'u Burundi, turinda tuva nta n'ijana baduhaye, tuzera ku itike yacu. Imana yaratubwiye ati itike ntimuyemere. Urumva? Shimira Imana rero, buriya ndamukunda, nta n'ikirori cy'abana utahamusanga. Ni umuntu muri uyu muryango watubereye igicumbi, n'umugabo we wanjye aramukunda, we n'umugabo we buriya ni inshuti zacu. Ubwo rero ikirenze kuri ibyo Safa, tugeze ku myenda wowe wari wakuburirwa. Umva nigeze kujya kubwiriza nari yanumiye. Urabona Karugira umugore aravuga ngo madamu nari mpetse umwana, urabona iyo babinze umwana mu rushashi, runo rushashi rw'isukari, noneho hari ukuntu ugera rwanutse. Imana irera irera. Umugore ahita ambwira ngo madamu ngo niwe pasiteri yatumiye, ariko ninjye ngo nta soni. Ubwo wari uri he harya? Oya, yabanje kunshage kureba uwo mushyitsi wundi, mbese ninde wari kumpa ijambo? Karagira. Nigeze kujyana na mixer ndahaza ngiye kujya kureba. Urumva patiri yaciyeho azi ngo n'undi muntu wa VIP, naho ngiye narimetse umwana n'igipira kidasa n'igitenge bancaho, ariko umwuka w'Imana yabaga muri njye. Abo twabanye ibihe byose ndabashuhuje, nta n'uwo nahanuriye mu byo gusohora, byarasohoye. Shimira Imana abantu bamfashe amaboko mu gihe cy'ubutayu. Imana, hari ababyeyi bamfashe amaboko baranyambika, shimira na Solange Murambi, hari igihe basohoye anzanira igitenge nambaye ubusa. Umva reka mbabwire, shimira Imana irera. Abantu banzi bo barabizi, bavuga buti umwana arasengaga bikemera, ariko akubatse mama ujya gusengera kuri amukene ngo ni umunyamasengesho utagira n'ikirago, mama ujya muri wese kumara iki? Ariko umwuka w'Imana yari muri njye. Ntabwo Imana itura ahakize. Abantu badukurikiye ari abakene ntibahumure. Ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ariko bwacya mu gitondo umuntu zikavuga. Safa reka nkubwire, nagiye kuba mu cyaro, Safa mfusha umwana mbura w'umuhamba. Imana isi kandi yanyishyura 2,200,000 Kanombe. Wamuhambye? Namuhambye hese kwa mabukwe, bambaye ahantu ku kayira bariho muhamba. Abantu barangije baravuga ngo si ngo nibo baruhagarariye paruwasi, abazabyumva Ikibungo nyine Imana idufashe bo barabizi. Umva reka mubwire, ubuhamya bwawe burarenze ndaceka n'abantu barimo kutureba bwabarenze. Uyu niwe uhagarariye paruwasi. Rimwe abadiyakoni bavuga ngo utagira n'isoro, utagira n'ikirago cyo kwicaraho, ngo uriya tujya gusura akadera ku iparato. None se ariko umwana byarangiye gute? Byarangiye uwo mwana nyine bamaye ahantu ku kayira kwa mabukwe mu isambu yabo, abariho muhamba. Abantu baravuga ati se cyukura bari babanje kuhatwima. Mushumba arambwira ati mwana wanjye, Mana ndi kuri iyi kamera nshimiye mushumba nzigiye yambera mushumba mwiza. Umushumba twaberanye paruwasi ya Rushonga yitwa Nzigiye, nari mpagarara abanyamashengesho muri paruwasi, nawe ari umushumba. Imana izamuha ijuru, mbivuge hano kuri kamera. Yarankomeje arambwira ati ntiwongere kurira, ati iyo wavuze ubutumwa abantu bose. Padiri shima Imana ko igihuruza, nzi ko nta n'umuntu uri buze kumuhamba, kubera nari umukene nagendaga nikandagira, none nta n'umugabo nabanagayo nawe, hari ukuntu ujya mu rugo n'umuntu utaraje mu mbwira abamama bibana ngo nimukomere Yesu arahari. Wajya gusura umuntu ufite umugabo, bagenzi be bakamubwira ati uzamubwira ko umugabo yarutaye. Irera birera, ni ukuri Imana yakugiriye neza. Patiri irera, nabaye mu buzima bwo kutagira umugabo, mba no mu buzima ngufite, uzagira umbeshye nk'iki se ntazi. Irera wowe wari wajya ibyumba ukagera ukayibwira uti Imana nyongeraho iminsi uzanini nazakorwa n'isa. Imana irera. Numva ngiye reka mbwira, reka wenda twihuse sibyo, ko dufite iminota mikeya. Ufite ubuhamya bukomeye kandi burababaje buranasekeje, kuko hari ibintu uvuga ukumva birarenze. Gusa icyo nabwira abantu badukurikiye, nta habi Imana itakura umuntu, nta neza Imana itageza umuntu. Kandi ikindi mushimiye wowe ubwawe ni ukuba wadutekerejeho, ikindi ugatekereza kuba ubuhamya bwawe wabucisha kuri social media. Gusa nigeze kukubona hamwe nanone kuri Vision TV, numva ubuhamya bwawe, nanjye twarakoranye ku kiganiro cyanjye, tukoranaho gake kuri TV yanjye Akarabo k'Imana TV. Ariko muri make uko nkubona uri umuntu udasanzwe, kandi reka nkubwire ibi byose wagezeho ni itangiriro. Mu Cyongereza hari ikintu bita beginning, it's beginning, ni itangiriro. Patiri hari akantu abakunzi bacu ntasoza ntababwiye, Imana irera muyikorere. Niyo mpamvu ngiye iby'isi ntacyo bibwiye, n'ibi byose ntuzi ko ari uturabo gikuru mu bugingo. Imana irera. Nakoreye Imana muri Kibungo, mfusha umwana mburaho umuhamba n'umuvugabutumwa. Abantu batiyikirirwa kabata kagenda kagera n'abaguru ngo kari gukorera Imana, tuzareba ikizagahemba. Patiri shimira Imana ko yahaye kadasiteri. Nza gukorera Imana umurimo wawe, nza gukorera Imana uzampa ingororano, nza gukorera Imana umurimo wawe, nza gukorera Imana uzampa ingororano, nza gukorera Imana umurimo wawe, nza gukorera Imana uzampa ingororano, nza gukorera Imana. Nababwira njye ubuhamya bwanjye benshi bamaze kumenya, nanjye ndi umuntu Imana yakuye ahantu habi, ndi umuntu Imana yakuye kure. Ntabwo nari nzi ko nzambarira ikote nambaye, iri ni iryanjye, nta muntu arikodesheje. Mfite na costume, mfite n'ipantaro yaryo, mfite imyenda myinshi n'igihe mbura uwo mpitamo, sibyo? Mfite imyenda yandenze rero gusa ndi buvuge ibyanjye ngewe. Uretse mbaye kubahamya, njye ndi umuntu umwe mu bantu bambaraga ipantaro ngiye kuririmba yacitse inyuma, hano inyuma nkazirikaho ikote gutya, urabyumva neza? Ariko rero wijye kure ndakuzi kumuhima. Buretse gato uranzi nyine, buretse dore nagiraga gutya, urabyumva? Dore nagiraga gutya nkaririmba meze gutya, urabyumva? Mfite costume mu rugo zirenze imwe, urabyumva? Mfite imyenda, inkweto zo ntabwo njya menya ngo mfite umubare iyo. None se mubenya ngo bigende Safa, ahantu Imana yankuye. Kuki wambara ikote wagira ngo ufunge mu nda? Oya, nagira ngo mfunge inyuma hari haracitse, ariko nshomokora ariko. Urumva? Safa, ndakwemera ariko nuko rero ahantu navuye nanjye hari igihe twajyaga tujya kwiba ibisheke tukagenda saa 2 saa 5 z'ijoro njye na mukuru wanjye, kubera twagenda ku manywa abantu bagakomera nk'abakomera ibisimba, tukagenda nijoro tukagenda tukamanuka ahantu mu mikoki twikubita hasi, hari n'inkovu twazanaga hano twikubita hasi amaraso akavirirana, tukamanuka muri ibyo bisheke tukagenda tukambuka kaburimbo, tukamanuka umuhanda icyo kishyamba, tukambuka umuhanda wa kaburimbo, twakumva imodoka tugakusha mu muferege, imodoka yamara kurenga tukambukiranya tukamanuka mu bisheke, tukazamuka tugwana nabyo duhirima inkovu twakubaguritse n'ibiki, tugendesha ibirenge aho nkandagiye ku ibuye nkagenda nk'inkoko yacumbagiye, urumva? Muri makeya ubuzima nabayemo, urumva? Yewe ntabwo nari nzi ko ntabwo nari nzi ko nzigera mba mu buzima ngo mpure n'abantu beza nkamwe. Njye nabagaho mu buzima bw'uburakari, naravugaga njye nagize amahirwe nakoreka ibyo mbyihore kuko hano turi ku mbuga nkoranyambaga, ariko njyewe ubuzima nabagamo navugaga ni njyewe icyaruta cyo nuko napfa bikarangira, urumva? Ariko igihe cyarageze bitewe no kwihangana nza kubona Imana iciye inzira, Imana ifungura amarembo, mbasha kwiga, mbasha kugira icyo nimarira, mfite inzu yanjye imwe nubatse ya kabiri nziza, mfite umudamu, mbayeho neza, nditunze, Imana imbeshejeho, ndi umuntu ubayeho neza, babyange babyemere, amavuta ndi proud yuko mbaye, urabyumva neza? Njye mbayeho neza, urumva Safa, mbayeho neza nk'abandi basitari bose mu Rwanda, ntekereza ko hano mu Rwanda uretse gatoya, hano mu Rwanda ntekereza ko ndi umwe mu basitari batarenga 10 mu Rwanda babayeho, nta modoka mfite ariko ndi umwe mu bantu babayeho babayeho neza, urumva? Ibyo byose rero byavuye mu gusenga. Hariya najyaga njyayo abayoboye icyumba bariya bayobozi kujyayo, nimara kuririmba wenda barampa ibyo kurya, nkajyayo nyine namara kuririmba bakampa ibyo kurya, ubwo navuga nti ibyo kirakemutse, bampa na kasegisa ko gutega nkaba natashye cyangwa 600 nuko. Ariko mu by'ukuri muri makeya ndashimira Imana ko nanjye Imana yankuye kure, kandi na Safari Imana yamukuye kure, nawe Imana yagukuye kure. Muri makeya turashimira Imana twese hamwe ku by'Imana yadukoreye. Patiri, rya jambo turigarutse ryo ku kidendezi ntabwo ndi muri rezo, urabona njyewe uzi ko abantu bampa bageze barandambirwa. Umuvandimwe wanyu umwe niwe wambwiye ati n'undi munsi uzongera ku madage nukore ibibazo byawe ndakurambira. Imana irera. Gusa reka nkubwire ku kidendezi ibyo uvuga nibyo, ariko ikindi nakongeraho wenda nakubwira ngo iyi nzira watangiye yo gucreatinga icano yawe ntuyihagarike. Ndakeka ko n'abantu barimo baratureba bashyigikiye igitekerezo cyanjye, ukomeze utumire abantu, you never give up, ibyiza biri imbere, komeza wavanse, ukomeze utere imbere, aho ubona wenda bikunaniye ugerageze kubwira abantu bagukurikiranye bagusapotinga, ubahe nimero zawe, ariko ntucike intege, ibyo urimo urakora ni byiza, ni ibintu bitabangamiye igihugu, ni ibintu Imana yemera, ni ibintu bitari kontreta y'abaturage. Ntekereza ko abantu benshi barimo barabyemera, ibintu urimo urakora ni ibintu birimo guhembura imitima y'abantu. Rero muri makeya dukeneye abantu nkamwe, cyangwa isi n'igihugu muri rusange, ni Imana muri rusange ari nayo ya mbere ikeneye abantu bahumuriza imitima y'abandi, kuko abantu barajegeye. Ejo bundi twari turi kuri cano yanjye ndimo ndabwira mukuru wanjye mubwira ngo hari abantu baba badukurikiye barabuze n'amafaranga yo kugura mu cikopa. Ubu hari umuntu urimo aratureba atambaye mu cikopa, urimo araseka. Guseka wowe wambaye mu cikopa? Yewe njye nyambara, ariko kera ntabwo nifite ubushobozi bwo kuyambara. Ariko ugeze ubu kuvuga ku bantu bakuburiraga abantu, Naye nibuka ko umugabo witwa John ni inshuti yanjye, John boss Dubai, yigeze kumpamagara imyenda ariko yari munini njye ni mutoye, none ipantaro y'icyatsi ama n'ishati y'inuza ibitaragaza atarambura za shati zinyerera, none nkanyambara nkajyana muri korali, none yambara hano hasi ikarenga hejuru inkweto gutya, none bari hasi yari za pantaro za bitagaza hano zigera zimangiye kumbura yize za zimusumenero yarayimaye nkazanyambara John boss. Arampamagaye mu gasata ngira ngagiye kumpa amafaranga ati usaze ngo nzagushaka kwa kabiri tuzaze uzinduke ku iduka mu gitondo. Ati boss buragiye konyeza tukarangiye boss burarangiye. Ndagera noma imbere y'umuryango arangije yageze mu iduka parika imodoka arangije arampamagara parika jipe arangije arampamagara wenda hano. Ndavuga ati arajya komeza ikibazo cy'amafaranga ashangiye kuva ku cyabo. Ubwo nasize mbwiye umugore ati mushyushye amazi shafu muretse mwege mucanira amazi nkuko mukanyiraza tuyipfuriremo. Noneho ngiye kubona mbona mereje ambaraje akatwerimo amafaranga zankana nkumva biroroshye kumbe bayifungishije za garatesi urumva nayipfunduye ahantu hafi y'ikiraro cya Nyabugogo noneho ngiye pfunduye nsanga ni imyenda ishaje yari nta amafaranga arimo yitikine navuye ahantu hitwa rwa Rutabura kandi afite imodoka ahantu Benjamin yigeze kunsura we na Charles barabyibuka baraza bageze muri salo noneho dufata tubaha icyayi twa dufite gikeya tukibasukira mu iteremusi bukimwe birananira bararira amarira ni ubwa mbere nabonye umuntu w'umugabo arira ararira aryama hasi bararira biraza bararira bikunenga hasi ngo Mana badusengera badusabira umugisha amarira y'abarokore bose bansengeye Mana Uwiteka nzi ko abarokore benshi Imana izabaha umugisha abarokore benshi bakoze mu mashakoshi yabo mu mifuka yabo ba safari zaka amafaranga ntimuzagire ngo mwakoreye ubusa ntibazumve ngo oya ntibagire ngo bakoreye ubusa Imana bakoreye cyayibuka na safari zake ndacyariho ndashima Imana abantu mwese mwakoze ku mufuka kugira ngo safari zakarye hari abanguriye imyenda muri korali hari abanyitangirwa ku itike twasohokeye ahantu hari abamaga akose safari no guce muri bo basengeraga matsengera ni menshi Kigali nenda bashimira abantu bama mu gakinjiro kuri Karabimana ibo mugisha Ariko urusengero rwanyu rwa kera rwaruhanitse gutya rufite kugera icyatsi ubu ngubu haje urusengero rw'icyerekezo rumeze neza hakiri rwa rusengero rwaruhanitse gutya rw'abasereduwa hoze n'ikicara mu kaguni nabara kwicara turundanye korali y'ababyeyi yicaye hejuru ya Yorodani iyo warebaga nabi wagiye wenda kugwa muri Yorodani korali y'ababyeyi ikicara muri hejuru ya Yorodani hejuru Sharomu yicara hagana hafi mu bakiristo na ntuza na gapi urumva amakorali ya barabizi aho nagiye nteranira hose musengeranya nigiraga pfi aho abandi banze ariko ntakuye umugisha do bashaka no kutagutegera ariko bakurambura ibiganza bashumba Imana ikaza shimira abashumba aho nagiye mvuga ubutumwa hatandukanye muri iki gihugu muri Kenya Uganda hose aho nagiye mvuga ubutumwa ubwo rero ikintu dushimira Imana ndashaka ko dushimira Imana umunota umwe mu ndirimbo ivuga ngo biba mu gitondo ube nimugoroba tuzatunda imiba biba mu gitondo imbuto zineza yuya ku manywa ikigoroba rindira ko zera baze basarure tuzatunda imiba tunezerewe haleluya tuzanezerwa tuzanezerwa nidukunda imiba tuzanezerwa haleluya tuzanezerwa tuzanezerwa nidukunda imiba tuzanezerwa biba kumanywa ikigoroba rindira ko zera baze basarure tuzatunda imiba tunezererwa haleluya tuzanezerwa tuzanezerwa nidutunda imiba tuzanezerwa haleluya tuzanezerwa tuzanezerwa nidutunda imiba tuzanezerwa haleluya tuzanezerwa tuzanezerwa nidutunda imiba tuzanezerwa tuzanezerwa tuzanezerwa. gitumye nshima Imana, shima Imana ko nakora Imana banyitayayo. Patiri nari bibi, hari uburyo inzara ikwicuka babibi. Shima Imana ko yankuye ku izina ry'ububi. None se waba uri bibi wambaye London none akabuno gafatamo. Shima Imana ko yitwa hari n'abantu benshi bazatwumva kuri Vision TV. Ahantu hose waramamaye. None ngira nte. Hari n'abantu benshi bazanatwumva benshi. Hari ahantu henshi nagiye njye bakababwira ati Ikibungo akarere ka Kirehe nta mudugudu n'umwe nateraniyeho. Noneho bakantumira umudugudu w'ishimwe wagiyeyo. Umva no ku Murindi banashe no muri kabiri hose aranarababwirije. Noneho bakajya bababwira nakora igiterane ati se ko twabonye afite amavuta, ati mwamitumiye n'ukuntu yirirwa azerera nta n'umugabo agira. Amavuta yayo amavuta yo mu ijuru. Nabaga nambaye agatenge kamwe ariko mana we ari nini nakundaga gusirimba. Azanyamara ingoma, azanyamara ingoma, nzi ko azanyamara ingoma. Haleluya. Azanyamara ingoma, azanyamara ingoma, Yesu wanyitangiye we azanyamara ingoma, azanyamara ingoma, azanyamara ingoma, Yesu wanyitangiye azanyamara ingoma, azanyamara ingoma, azanyamara ingoma, Yesu wanyitangiye azanyamara ingoma, azanyamara ingoma, azanyamara ingoma, Yesu safari n'akandi abazamana no kuri YouTube ahantu nagiye mbwiriza hari akandi kavuga ngo na nyuma ya zeri irakora. Nigeze kuza kugatera n'abanyakabanza ariko aho Ikibungo ariko niho nabaga. Urumva n'abanyakabanza nza kubwiriza ahantu uzamana nambaye ikanzu y'umukara we njya mu mwuka ngira aho kuba nanjye ndabanza ngo na nyuma ya zeri irakora. Mana yakira kora abantu ikoni bikomeye burya iyo mana na nyuma ya zeri irakora. Mana nziza iyo ugeze mu byago data we imaze ukayitabaza igukiza ibyago burya iyo mana na nyuma ya zeri irakora. Oh mana nziza mana yakira kora oh data data ibyo abantu burya iyo mana ikora ibikomeye burya iyo mana na nyuma ya zeri irakora. Yatabaye Hana, yatabaye na Hana, yarabuze urubyaro arabo uba nyuma byara Samweli burya iyo mana na nyuma ya zeri irakora. Mana yakira kora ay mana nziza ibyo nani abantu burya iyo mana ikora ibikomeye burya iyo mana na nyuma ya zeri na nyuma ya zeri irakora. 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 No mu kaga irakora.